Aha, turacyari kumwe muri Salus Quiz ngira ngo mvuye kuri ziriya ngingo twahoze tuganiraho ntago nareka nanone gukomoza ku makuru na makuru yamenyekanye ku itariki yanasakaye cyane ku itariki eshanu z'uku kwezi nejo bundi abantu bari bagize impungenge bavuga bati se nyiragongo nanone irongerarutse ya ni amakuru yasaka ariko nyuma nanone yo kubona byotsi ndetse n'ivumbi hejuru ya y'umujyi wa Goma abantu benshi bavuze bati birashoboka kuko kiriya kirunga cyaba kigiye kongera kuruka ngira ngo mubyibuke muri mu kwezi kwa gatanu umwaka washize nibwo cyarutse biza guteza ikibazo gikomeye cyane ndetse abantu barenga 30 bahasiga ubuzima nyubako nyinshi zirahira ibintu byaje gutera impungenge by'umwihariko abatuye uriya mujyi ndetse n'abantu batuye hafi za Gisenyi. Nyuma yuko rero ibyo bivuzwe abantu banabona imyotsi ndetse n'urwuka ruzamutse mu kirere baravuze bati ishobora kubirutse ku buryo abaturage bagize ubwoba ariko inzobere zahise zihutira gukurikirana ibya kiriya kirunga ngira ngo hari n'abagiye bavuga bati se ko twumvise ibintu by'imitingito ibyo bintu byo bimeze gute ngira ngo mu mashusho mfite ya hafi hari inzobere zagerageje noneho gukoresha n'indege nyuma yuko umukuru w'ikigo gicunga kiriya kirunga kireba nimba gishobora kuba cyaruka witwa Kasereka atangaje yuko ahanini uriya mwotsi wazamutse cyangwa se ibyotsi abantu babonye byazamutse ari impamvu umwanya ngiye kubabwira hari rero umugabo witwa n'umugabo witwa Enoch David n'umunyamakuru hanini ukora ibijyanye n'inkuru ariko kubijyanye n'iruka ry'ibirunga mugira ngo we n'abandi bashakashatsi mu mashusho y'indege baje gusanga nyuma yuko abaturage bari bakomeje kugira ubwoba bavuga bati itazongera ikaturukira nyuma yo gufata amashusho rero hejuru ya kiriya kirunga bari mu ndege n'amashusho yahumurije abantu bigaragara ko iki kirunga rwose nubwo hahise abantu bamwe bavuga bati baba ni amashusho bigaragaza ko ashobora kuba kiriya kirunga nta gahunda yo kuba cyaruka byihuse kuko ngira ngo nubwo bigaragara ko hacumbamo umwotsi n'ubundi ni ibisanzwe havamo ibintu by'ibyotsi ibyo ni ibisanzwe kuri kiriya kirunga kuko gisanzwe n'ubundi kirekura umwotsi kuko harimo urwobo nubundi ruretsemo igikoma ariko gitogoteramo hasi aha ngaha rero nka Kasereka yavuze ko ejo bundi ubwo umwotsi mwinshi wazamukaga cyangwa se icyuka kinshi cyazamukaga ahanini byaye biturutse kandi bijya bikunda no kubaho kuko ari uruntu rw'urwobo hari ibintu by'ibikoma biba byaribumbye ariko bikaba byavamo ibintu byibuye binini cyane mu gihe runaka bikaba byariduka bikagenda bikitura muri rwa rukoma ruri gutogotera hasi ibijya rimwe na rimwe bituma hazamuka cyangwa hacumburuka urwotsi ngira ngo mu byo barebye ubundi kirunga iyo kigiye kuruka bareba muri carateur cyangwa se kuri kara gasongero ariko hakaba harimo urwobo bakareba niba urukoma ruretsemo rurimo ruri kugenda rwuzura ruzamuka ariko muri ano mashusho ndi kubona nuko iriya kiriya cyobo cyo hejuru nta urukoma rukiri hasi cyane ku buryo ndetse na hari n'uburyo bagenda bapima bareba kureri cyangwa se igipimo kirunga kigezeho ngira ngo ejo ndi bazi bavuga ko kiri n'ubundi muri jaune kiri mu muhondo hahandi biba bigaragaza ko kidagaragaza ibimenyetso by'uko cyahita kiruka aha rero bahise bamara impungenge abari bagize ubwo bavuga ko rwose biriya hanini bishubi rimwe na rimwe hari igihe bishobora guterwa no kuriduka kw'ibibuye biba byaribumbiye hejuru kuri carateur bikaba byariduka bikihondamo bityo urwutsi ndetse na kwa gutogota kwa bya bindi biba biri kusukumira hasi ku ndiba y'icyobo bikaba byakongera wa mwuka utumuruka cyangwa uzamuka yango bashaka kureba iyo video mushobora kureba kuri YouTube witwa David Aluta ukareba imiterere ya nyiragongo
ndetse no muri kirya cyobo aho bahera bareba niba ko kukirunga kigiye kuruka kuko yo kigiye kuruka hanini igipimo cyase niveau ya ruya rukomaro barutogotera muri nature igenda izamuka rwuzura rwuzura kugeza ubwo rusendereye ari bwo rushoka imusozi rugateza ibibazo rugashoka mu mazu nko kubushize byagenze muri mu kwa gatanu umwaka ushize rugashoka rugakwira mu bice bitandukanye bya Goma mazu menshi akagenda akongoka aho nabamwe mu baturage bahasize ubuzima izo zari updates kuri Nyiragongo abantu benshi bari bagiriye ubwoba ejo bundi kuri eshanu gusa uyu munsi hari itsinda nubundi hari itsinda ryo muri Volcanoes Super Sites ni nzobere cyane mu bijyanye n'ibirunga bahora bari kureba uko ubushyuhe buhinduka uko imitingito igenda ijegeza ubutaka bwa Nyiragongo no kureba nimba urukoma rwayo ruri muri kirya cyobo kiri hejuru kuri yo rwaba ruri kwiyongera kuko iyo rwatangiye kuzamuka nibwo bitangira gutera impungenge yuko rugiye gusendera rugashoka bigateza ibibazo bikomeye cyane gusa maginga yangaya abantu barimo barimo Charles nsoberezo muri Goma Volcano Observatory batangaza ko nta mpungenge zerekana ko cyakirunga gishobora kuba cyaruka muri iyi minsi nubwo ejo bundi hagaragaye urwotsi ruzamuka rwapfukiranye umujyi wa Goma muri hafi mu kilometero bitanu bitewe naho byabiherereye bya wabuherereye ngira ngo mu gace kegereye hafi nyine busibye kwa kugace n'ubundi abantu bamwe batakihari kubera ibibazo kirakirunga giherutse guteza ya urebye reka tube duhiniye ahangaha aya makuru wenda ibindi turaza kubigarukamo muri cya gice tugiye no kwinjiramo tugiye kuganira aho muduhamagara kuri 07 85 00 11 30 hanyuma abatwandikiye namwe ndaza gusoma ubutumwa bwanyu ndagenda mbusoma abantu mwakomeje kugenda mutwereka ko turi kumwe Aphrodisi komera cyane nizere neza ko umeze neza aho ngaho twitse gakeya ubundi tuze mu mwanya mutoya muri gice cya kabiri nakira abantu kuri telefone nde ubutumwa bwa byinshi mwagiye mutubaza ubundi tugende tubigarukaho muri Salus Quiz ikiganiro kiba gikubiyemo ubumenyi tuba dukeneye kugenda dusangira kandi twiyungura abagerageje kutwandikira ubutumwa ndabusoma ndabona hari ari mu butumwa bagiye bakomozaho kuri riya twagarutseho bijyanye nuko hari bihugu inzobere zatangiye kugira abantu inama yo kugabanya amenyo mu kanwa arabanditse batebya bavuga bati nubundi ati ntabyo ntitugihekenya ati twirira za shokora twa biswi n'ibindi ariko hanini ibyo guhekenya ko kwibikomeye ntago abantu benshi bijyanye n'iterambere by'imirire ndetse n'imibereho ati biragoye ndabona abantu benshi bagiye batwandikira Pedro Celeste komera cyane witwa Ezekiel Nemeyimana uri Ngozi mu Burundi nawe ari mubadukurikiye ari nabandi bari mu witwa Irakoze Eric ati turabakurikiye hitwa Mwumba undi witwa Fabian yagize ati ye kuri kijyanye namenye ate se birashoboka ko bagukurira amenye abiri cyarimwe byaterwa n'ikibazo gihari ariko byo byose rwose birashoboka hari igihe ashobora kuba yaragize ibibazo by'uburwayi ahubwo akaba yanateza ikibazo bikaba ngombwa ko bafata umwanzuro wo kuyakuramo ariko nanone mwibuke ko haje ubundi buryo bwo buriye rwose umuntu nubwo agira ikibazo ukaba wakuka iryinyo abari ubushobozi bwo kuba bagushyiriramo irindi gahunda warikoreshaga rwose igakomeza nta mpungenge
ibintu bikagenda neza uburyo bwo bwadutse bw'ikoranabuhanga hani bw'uvuzi bw'amenya aho rwose babasha no gufunga amenya atari ya yandi ngira ngo hari uburyo bwari buriho bw'uko umuntu ashobora kuba ya kwambara cyangwa se yashyira mu gihe atarafite iriinyo yashaka irindi ryinyo ariko akaryambara mu buryo bw'imirimbo cyangwa se akarigira mu buryo bw'umurimbo ariko amwe yashobora gukenera kurya akaba yarikuramo hari uburyo noneho bundi bwo kurifunga bwadutse hanini bijyanye n'ikoranabuhanga ku buryo rwose ushobora kuba wa burifite ukaba wakwirira igisheke wakwihekenyerera bunyobwa n'ibindi byinshi nta kibazo gihari uko tekinoloji igenda yaguka n'ubuzima bugenda burushaho kugenda bworwa ubu nta mpungenge na nkeya naho zimbona nanone ubundi buryo buzakorwa mu no mwaka mu bijyanye n'ubuvuzi buryo bwo kuba abantu bafite impungenge cyangwa se imiterere yo mu maso habo bitabanyuze hari uburyo nanone buzamurikwa bwo kunoza isura cyangwa se umubiri w'abantu ku buryo rwose isura yawe bashobora kuyinoza banini bishingiye ku ikoranabuhanga rya DNA analysis ibyo byose rero cyase bakaba bayihindura bakayigira ko wifuza ibyo byose ibijyanye nyine n'ubuhanga mu buvuzi reka twitse gakye bundi nze mbaho umwanya tuganire abafite ibibazo bifuza kubaza gusobanuza twunguranaho ubumenyi abafite inyunganizi ibyo byose ni umwanya mutoya reka mbasangize kano karirimbo mushura kuba mutari mugaherutse karirimbo ka Chris Brown akarimbo Fallen Angel ndaje umwanya cyaracya kiganiro Salus Quiz mwebwe muri kumwe natwe mbazirikana cyane by'umwihariko hari abanyeshuri bitegura gutangira amasomo ku munsi wa mbere hari abakiri mu ngo mutangiye kuvuga muti yamaye nka ishuri ratangiye wenda utaherukaga kugira ikintu cy'umenye uyunguraho ari ku nk'ubu ngo bumu tukaba turi kumwe n'iby'agaciro cyane ubwo mube hafi kandi nanone mukomeza kujya muri mudu y'ishuri kugira ngo ejo bundi muzageyo muhita mufatiraho ndaje mwanya dukomeza aha twinjiye rero muri cyagice tugiye kugenda tuganira ku bibazo muwa muri kugenda mutubaza nizaye neza ko abenshi muhabaye hari watwandikiye witwa Emmanuel Mutabazi yagize ati Christophe ndi mutabazi wirugango ati kuki imyotsi iryana mu maso ndagira ngo mubinsobanurireho mutabazi icyo nakubwira nuko buriya imyotsi ahanini n'ubundi nubwo tubona nyine bari umwuka ariko uburimo udupartikile duto cyane utuntu tw'utuvungu duto cyane ubutareba ariko nanone ukaba ugizwe na gaze zigiye zinyuranye zirimo nka COD ku gipimo cyo hejuru cyane COD ni ya gaze carbonique nanone kandi uburimo bishobora guterwa nanone na n'umwotsi aho uri kuva cyangwa se cyuri guturukaho kuko hari n'umwotsi burimo gaze mbi cyane ku buryo ariyo mpamvu turi atuntu rero two tuvungu tuba turi muri wa mwotsi wo butabasha kureba ndetse na za gaze zigiye zinyuranye ziburimo iyo bigeze mu maso bitangira ku yaba za particules twatuntu tw'utuvungu tutabasha kureba iyo tugeze ku maso ushobora kumva biri kukurya ariko nanone hanini bishobora guterwa na ya gaze bwa bwoko bw'imyuka ibigize uwo mwotsi bitewe naho waturutse iyo bugi bukubitanye na kiriya gice cy'ijisho ariko kiba kiriho ububobere ayo magaze asekurana na kiriya gice bitewe n'ibiyagize kuko hanini nubwo myotsi myinshi ishobora kuba irimo za gaze carbonique rero iyo bisekuranye nibwo nanone hakikubaho twa tuvungu wo butareba cyangwa se utwo tuntu tw'utuvumbivumbi ijisho rirabangamirwa kuko kari agace k'inyuma ni agace kaba korohereye cyane bigatuma wumva biri kukurya hari ubutumwa bwo no kuri telefone nyango nayibahaye hari abandi mbona batwandikiye uyu nguyu we yagize ati ndi William Mamba ati ndabakurikiye rwose ati ndabakurikiye ngo urarwaye ngo mbakurikiye ndwaye ngo ese mwambiye kuri Big Bang eho gakeya cyane ngo ihangane rwose William rero Big Bang icyo nakubwiraho ubundi science yo ivuga ko isi
nisanzure ariko wibuke ko isiri mwisanzure isanzure no kuvuga ngo nihuriro ry'ibindi bintu birimo imibumbe nyenyeri byose byose iryo huriro cyangwa si ensemble irimo ibyo byose n'isi yacu dutuyeho science yo ivuga ko ibyo bintu byabayeho nyuma y'ikitwa Big Bang. Iki kitwa Big Bang bavuze ngo nkubwireho gatoya cyane. Science isobanura yuko Big Bang isa n'ubundi nkaho ari iturika rya kantu gatoya cyane ariko kari ahantu hari ubusabusa bitewe n'ubushyuhe bwinshi bwari buherereye kuri aho ako kantu kari gari. Muri bijyanye n'ubutabire tubyita mature. Iyo mata rero yaje ku buri ikintu cyose erema cyase akana kariko kose gashobora kugira reaction gashobora kugira impinduka bitewe naho gaherereye ubushyuhe kariho n'impamvu runaka rero siyanse sobana ko kwa guturika kwako kana nubwo kari gato bitewe n'ingufu katurikanye ku bushyuhe bwari buriho byaje gutuma hari utundi du izo ngufu nako kantu uko gushwanyuka byaje gutuma hari uduceke duto cyane twagiye dusandara twa dusandara nka kuri yuteyifu mu kirehere waruyifashe mu ntoki bisandara ukabona birakwiriye cyangwa se kumwotsa utumuka rero uko gusandara science ikomeza isobanura ivuga ko muri icyo kintu cyari vide cyase cyari ubusa aricyo tuvuga ngo ni univers ni sansuru y'umunsi ariko ntago rikirimo ubusa ahubwo ririmo imibumbe myinshi cyane nk'izi uko gusandara utwo dupartikile rero cyase utwo tuntu duto twavuye kuri iyo matière ya mbere ku mvo ya Big Bang mu myaka miliyari 13 ishize ubu ngo turi kubara imyaka 2000 ariko hanini dushingiye kwivuka ayi Yesu cya Yesu ariko siyanse buri hari uburyo ibara ubu ngo turabara yuko nyine ibi bintu byose byaturutse kuri iyo Big Bang hashize imyaka miliyari 13 rero twatunahoze nkubwira twahise dutama hagiye habaho ihinduka ry'ubushyuhe bushyuhe bugenda bugabanuka buba bukeya cyane ku buryo utwo tuvungukiye cyangwa utwo tuntu twanyanyagiye bitewe n'ubukonje cyangwa se buryo ubushyuhe bwagendaga bugabanuka twagiye tumwe twihuza tukibumba ariko bavuga ko hari na n'imyuka yagiye isekurana irimo za helium iyo ngiyo muri icyo kintu cyari vide ariko hanini biturutse kuri rwa rusaku na kwa gushwanyuka kwa kakantu gato katurikijwe n'ubushyuhe bwinshi cyane bwari buriyo niko siyansi bivuga nyine ubwo bambwiye ngo nkubwire gake kuri Big Bang rero utwo dupartikile utwo tuntu duto twagiye tugenda twibumbira hamwe bitewe na n'uburyo twagendaga tuzenguruka myuka yari ivutse miyaga kubera kwa guturika bitewe rero naho byagiye byihuriza nanone byikaraga bizenguruka hari byagiye bishyirwa hamwe na rukuruzi ku kuntu byagiye byizengurutsa hari ukuntu bimwe byiyegeranyaga hanini bishingiye kuri iki kuri bwa buko ushyuhe bwagendaga buhinduka ariho hagiye ukumva ariho hagiye havuka zimwe mu nyenyeri twumva bavuga hari nibigezaho bigashwanyuka ukumva ngo nyenyeri yarapfuye hari izo matières zihuje bavuga ko hari iziba zarihuje muri iyo myaka itambutse hari bigezaho nanone bitewe n'ubushyuhe bwayo cyo kinyenyeri kikoreye cyase cyo kintu cy'ikibumbe bigaturika bigashwanyuka aha rero bivuga ko izo matières zagiye zisandara zikagenda zinava hari ziyegeranije zikavamo imibumbe igitandukanye irimo n'uyu dutuyeho isi bari n'inzobere zivuga ko icyo kintu cyari vide n'ubundi cyakomeye uko gusandara kwagiye gukomeza ku buryo n'uyu munsi muri cya gice tutarebesha ijisho na telescope z'abahanga zitarabasha kugerayo bya bintu bikomeje kugenda bisandara ubundi tuvuga ku isanzure cya univers rigenda rikura ku buryo nibuze ku munsi birometero biri hejuru ya 200 biraguka muri icyo gice tutazi n'abantu batarangiramo niko siyansi bisobanura naho ubwo hakagenda hibumbira ibindi binyenyeri za bibuye ari byo bigira bimwe bisekurana bikavamo bwa bya bindi twita za asteroid bikakomeza kuzereraho muri icyo kintu nuko nguko nakubwira rero William urumva ni
ni siyansi ariko hanini bisaba kwinjiramo neza cyane ubwo gusa nicyo nakubwiraho ibindi birambu ishora kubagana ku kigeranyo twakoze kuri ibyo bya Big Bang rushakisha Radio Salus TV cyangwa se Christophe Wizeye ugashakisha kigeranyo kivuga kuri Big Bang twakozeho Uyu nguyu ubikora Imana yagize ati mwiriwe neza ati ndi ahitwa ku Kivu yakomoje kuri icyo cy'amenyo ati ese ubundi tubwo amenyo bayakuramo gute kandi araye umuntu nubundi aba yarahawe yararemanywe tubgayo ko baba tubwo suku musagarira ariko icyo nakubwira buriya ubundi tuvuga ko nanone ubwo haje n'ikindi kintu siyansi ivuga ko ibinyabuzima byabayeho mu kitwa muri evolution ubundi buriya isoko y'ubuzima ari inzobere zirimo ba Charles Darwin zivuga ko ubuzima bwaturutse ku kantu k'akanyabuzima kamwe kari gafite akagingo kamwe kari unicellulaire abantu bize biologie unicellulaire bahita mubikurura neza abantu bize bijyanye n'ibinyabuzima ako kantu rero bivuga ko ako kanyabuzima ariko kaje kwicagagura bibasurirwa agenda havamo ibindi binyabuzima nanone uko ikwisi nubwo isi yo nubwo na wa muvandimwe William namubwiye ngo iyo Big Bang yabaye mu myaka miliyari 13 ariko bivuga ko ya mibumbi irimo n'isi dutuyeyo yaje kwiforuma cyase kwikora muri bwa buntu bwa ibwarasandaye kugira ngo buzi yegeranye bubyara iki kintu bavuga ko ibyo byakozwe mu myaka miliyari enye na miliyoni zirenga 500 nyuma yabwo nibwo ubuzima bwaje kugenda bushoboka bitewe n'ihinduka ry'ubushyuhe gake gake yabigenda bihinduka ku buryo ubundi tuvuga ko binyabuzima hanini ubuzima bwatangiye gusa nk'ubushoboka mu myaka itarenze miliyoni 7 hano ku isi muri iyo myaka miliyoni 7 rero hagiye havuka bimwe mu binyabuzima hanini biturutse kuri miterere y'isi nature ariko bivuga ko ikinyabuzima cyaba cyarabayeho mbere cyari gifite akagingo kamwe cell kaserire kamwe rero n'abantu nyuma yuko hamaze kubaho emergence cyase kubaho kwabo bagiye bagira evolution impinduka mu miterere yabo bishingiye ngira ngo ni nabyo inzobere zakomeje kugenda zisobanura zivuga kubundi uyu munsi ubu ngubisi ifite crise cyase ifite ikibazo cyuko oxygene ari nkeya cyane oxygene yo mwisi iri kuri ku kigereranyo gito cyane ugereranije n'iyahozeho mbere mu myaka ya mbere ahanini ikirere cy'isi kitarangirika bavuga ko rero inyamaswa ubundi zahumekaga oxygene cyase buri inyamaswa zikunda guhumeka oxygene nyinshi cyase ahantu hari uriya mwuka ku bwinshi ahanini hari imiterere zabaga zifite rimo ubunini budasanzwe kubera ibihaha byasabaga kugira byazisabaga kugira cyane nk'izi nyamaswa za vertebrate byazisabaga kugira ibihaha byagutse binini cyane kugira ngo bibashe guhumeka wa mwuka wari uri ku gipimo cyo hejuru ariko uko hagiye abantu kugabanuka n'ingano yabyo yagiye ihinduka rero no mu miterere cyane mu bishingiye ku mirire ndetse n'imikorere nk'ubu ngubu bari kuvuga ko igice cy'umutwe w'umuntu kinyuma kiri kugenda kisongora ryagufa ry'inyuma ahanini bitewe n'iki nuko akazi kenshi k'abantu ari yabiyunami bunama muri za mudasobwa telefone kwa kunama nyine habaho adaptation body adaptation uko umubiri ugenda nyine utware iyo mimerere uri kugenda winjiramo hagenda habaho deformation guhinduka kw'imiterere y'umubiri wawe niryo gufa rero kuba ryaragiye rihinduka ahanini ntago abantu bakibagora kwikorera ahubwo ahanini kwa kunama biri gutuma habaho ya deformation hari gushakashatsi bwo werutse gushyirwa hanze muri Amerika bugaragaza ko icyo gice cyahindutse nanone ngira ngo waruvuze atamenye ubundi ubukuri iki gihe yaba ari ngombwa kuko ayo bavuga ngo bakuramo yazamuzitsa birashoboka cyane nimba haramaze kugaragara ubushakashatsi bwerekana yuko urwasaya rw'umuntu rutakirambuka ahanini rwarambukaga kubera ko umuntu yarakucuraga yarahekenyaga ni nk'uko ngo kubona zino nyamaswa twita ngo ni inkegesi zi mafuku imbeba
usanga bafite ari yamenyo asongosoye y'imbere zidakegeta buri uramutse zitungiye ahantu zirya ibintu zidakegeta hazabaho body adaptation ari yamenyo bikarangira takiba maremare cyaza akaba yaba maremare cyane kurusha bitewe nuko gukegeta buriya nanone biri mu bintu bizifasha kuyagabanyiriza uburebure buri imbeba hanini ishobora gukegeta umwenda wawe mu rugo ahanini atari uko iri kurya nk'ibiryo ariko ahubwo iri kurwana no kugabanya uburebure bwari yamenyo yayo naha rero bavuga ko kubera ko abantu bitewe n'ubuzima turi kugenda twinjiramo ubwo ndi kusubiza wa muntu wavuze ati ibyo byamenyo ni ibiki bavuga ko urwasaya rwabaye rugufi mbere ngo bitewe nuko abantu cyane abwo babibara muri cyagiye abantu babaga mu buzima bw'agasozi bavuga ko abantu bakundaga kurya ibintu bahekenya cyane uko guhekenya rero byari mu bintu bikomeza amenya ariko bikanagura rwasaye ariko bavuga ko muri ya evolution yo kwera ko umuntu n'uyu munsi ari kugenda ahinduka hagenda habamo impinduka mu miterere ye bitewe n'ubuzima sigaye abamo ubu ngubu abantu ari kugenda hagaragara uburyo bw'uko abantu bakiri ari kugenda habamo impinduka ubundi umuntu wabaga mu buzima bw'ishyamba wasangaga afite ubwoya bwinshi cyane kwera ku maguru kugeza ku mutwe ariko uyu munsi biragaragara ko abantu benshi ahanini byo byagiye bigabanuka n'ibindi rero aho rero bakoze ubushakashatsi basanga bapimye fossils z'aba bantu babayeho kera cyane basanga inzasaya zabo zabaga ari ndende ariko hanini biturutse kuri bwa buzima bwari babayemo bwo kwihekenyera uyu munsi rero utuntu twose baratworoheje uzumva bakoze ibijumba bakavuga ngo bakozemo imigati mbere iyo byo bijumba byaribwaga bihekenywe none wa mugati irebo iyo bawukoze ukuntu bimera nyine ugashyira mu kanwa kagahita nuko ibyo rero body umubiri ugenda ukora ya adaptation kwa gukura kwa rwasaya rw'abantu ba mbere rwakuraga gukora rwarwanaga no kugira ngo amunabashe guhe kurwana na bya bintaguju ahekenye ariko uyu munsi byo nta there is no need niyo mpamvu bavuga ko abantu benshi hari ikibazo cyuko ari yamenyo abyiganira kuri ka gace kurwasaya ariko kabaye kagufi katakuze cyane kubera ko atahuye na challenges zo guhekenya cyane bityo bakavuga bati bamwe rero biba ngombwa kubagabanyirizwa cyangwa se ari yamenya amwe yakurwamo atakibona ibyo guhekenya cyane nka biriya bijigo nari yameranye ndumva ari cyo nakubwira urumva ko byaturutse kuri icyo kibazo cya human evolution cyangwa se imihindagurikire y'imibereho y'umuntu hanini n'ibiteye biturutse ku mibereho ari kugenda nyuramo mu rugendo rwe. Allo allo. Uraho. Yego yego. Mwaka mushya muhire. Cyane rwose. Mercedes Benz modoka nshya yabaherutse gushyira hanze. Okay. Echi? Ayahe? Okay. Urakoze cyane. Aha ati hari yayo njya numva amazina y'imiryango cyangwa ibigo runaka simbashe kusobanukirwa warukomoje kuri RDF ni Rwanda Defense Force nyine urumva nuko zibari imina hari n'abari amazina y'ibyo ari mu ndimi wenda z'amahanga ariko rwose ni bakayashyira mu mpine kugira ngo wenda bibashe kuvugwa byoroshye cyangwa se bibashe kuvugwa ku buryo bwihuse ariko rwose ni ibintu biba biri mu zindi ndimi ngo warubaje ngo RPF n'ubundi ni Rwanda Patriotic Front nuko biba biri mu mazina y'indimi z'amahanga hanyuma bagashyira mu mpine kugira ngo bashe kuvugwa byihuse uzumva banki y'igihugu tuvuga BNL
zumva nibindi bigo bigiye bitandukanye ari ukuntu babihina kugira ngo bibashe nyine kuvugwa ku buryo bworoshye, ariko hanini wende impamvu ushobora kuba wende waravuze ati ntago mbasha kubisobanukirwa nuko wende hanini ushobora gusanga amazina y'ibyo bigo cyase nibindi abari mu ndimi z'amahanga wende ukaba arizo utasobanukirwa cyane, ariko burya biriya byose uzagenda wumva ibigo bigiye bitandukanye babishyira mu mpine kugira ngo wenda bibashe kuvugwa ku buryo bwihuse cyane, ariko amazina yawo byo wenda impamvu dahita ubisobanukirwa nuko abari mu ndimi z'amahanga. Uzabona wenda nk'aho utuye hari uri Nyanza, uzabona nk'aho utuye hari nk'amakoperative afite izina wenda ry'ikinyarwanda ubone bashyize nko mu mpine babigize wenda nimba ari Nyanza wenda nari nshatse guhimba izina, ariko nimba ari nka koperative wenda y'abahinzi b'umuceri Nyanza uzasanga hari ukuntu bagiye babihina kugira ngo rya zina rivugwe ku buryo bworoshye, ariko wenda niriba ari izina bafashe rigizwe n'amagambo y'ikinyarwanda ushobora no kuryifata ku buryo bworoshye igihe za ndimi z'amahanga zikugora. Ariko ubundi ahanini rwose hariya nta kiba kigoye, ahubwo nuko amazina y'ibyo bigo cyase n'imiryango runaka abari mu ndimi z'amahanga. Allo, allo. Yego. Ni sawa, ni sawa. Sawa sawa. Wenda ibyo ngibyo mbere yuko bijyaho riya w'Inyanza yambajije ibindi bibazo byinshi harimo kijyanye na Mercedes Benz, ariko hari marque initegura gushyira hanze usibye wenda hari nka marque zitezwe za Mercedes Benz zirimo nka Mercedes Benz IQS ngiye ni modoka cyane yo gutembera y'abasirimu, hakaba n'izindi zirimo nka Mercedes Benz C Ballet Class Drive. Izi ngizi ni ahanini ni modoka za luxury, za modoka zo gutembera, za modoka z'abasirimu urebye nayo mamarike asa nkaho ari ku isoko, ubwo wenda ntihagire indi marike ihambaye. Ahanini ni marike zindi bari kugerageza, ni marike zidakoresha bitolo, zidakoresha za essence, bari kugerageza uburyo bw'izikoresha imiriro y'amashanyarazi n'ibindi. Aho nama marike hamwe n'ibindi bigo birimo nka Tesla biri kurwanira bareba uburyo bashyira hanze imodoka zinahangana n'ihinduka ry'ikirere. Ibyo byose rero ubwo tuzagenda tubigusangiza tukubwira uko gahunda zigenda zihinduka. Hanyuma ibibazo ndagenda mbihuza, dusigaranye iminota iri muri 18 irasa nkaho ikirimo rwose nta kibazo. Wowe warumbajije rero biriya bya alfabe hanini ziriya ibintu byo kwandika byagize bimwe twahoze tuvuga nako wambajije ibijyanye n'ibihekane, ino bintu byo kwandika nabyo byagiye bibamo evolution cyane, byagiye habamo impinduka bitewe na nk'ubu ngubu twahera tukujyaho tugere ku buryo bw'ibihekane n'iki byadusaba guhera kuri mbere ku Basimerian basa nk'abantu bavumbuye ibijyanye no kwandika, akaza kuza abanyamisiri ariko hanini bo imbere nibyo by'ibihekane mbere yuko biza, hari nk'abanyamisiri mu kwandika kwabo ahanini bo barashushanyaga, washaka kuvuga inka kubwira umuntu wenda inka
ukamushushanya igishushanyo kimeze nk'iki haza kuzaho abagereki ibyo byose ariko ibyo byose byagiye ni buryo bw'ibihekane indimi zagiye zikura zaguka dore ko hari n'uduce twaga dufite indimi zatwo zimwe nanone ziza kugenda zizimira ariko icyo nakubwira muri make nuko ibijyanye n'ibihekane ni byagiye bituruka kundi muko zagendaga zikura kandi buryo bw'imyandikire n'uburyo bwaturutse nafata nka cyangwa se bwagiye bwaguka bukura ku buryo rero bigoye kuvuga ngo wavumbuye kuko igihekane cyangwa se uburyo bw'ibihekane wenda hari iby'ikinyarwanda tubona ariko iyo ugiye mu zindi ndimi ushobora gusanga biba bitandukanye cyane bitewe n'imiterere y'urwo rurimi uburyo ruvugwa uburyo rwazamuwe na bakurambere barwo uburyo rwagize adaptation uburyo abaje gukura barwakiriye banarukoresha hanyuma wari wambwiye nanone ikindi kivuga kitese papa yobora kiliziya gatolika yitwa nde ndashaka ye muze kumbwira ni papa Francis atari ko wari wambwiye ati kumbwira amazina ye bwite urambwira igihugu ashobora kubavukamo ibyo ngibyo rero reka nabyo mbigusangize ubwo bumenyi nabwo tubusangire yitwa rero George Mario nubwo ari amazina benshi badakunda kumenya nyine bakimenyera Francis George Mario Berigogrio ayangaya ni amazina yiswe cyangwa se yababyeyi akaba aturuka ariya mu gace ka Buenos Aires ni muri Argentine mu mujyi ukomeye cyane ari muri Argentine akaba yaravukiye muri 1936 akagiye mu 1936 ari mu kwezi kwa 12 kuri 17 ubu ngubu ari mu myaka 85 kuri ubu afite ubwenegihugu bwa Vatican buriya Vatican tuyibara nk'igihugu cyayo igihugu kigenga kiri ku buso bwa hegitari 44 ariko akagira n'ubwenegihugu bw'igihugu cye cy'amavuko cy'Argentine ya allo yego yego wanyarutsa bishobora guterwa n'impamvu bishobora guterwa n'impamvu ngira ngo urabizi hari nibyo tujya tugaruramo tuzirikana wenda mu buryo bwa kuzirikana bamwe mu bagiye bakora ibyanyo bigiye bitandukanye hari n'abajyangira ngo bagaruka hano ubwo buryo tujya tubukora ariko ahanini busibye ko biba bibitse mu archive ya radios gusa hari n'ibindi biba byarashyizwe online kuri channel za radio ibyo byose ubushobora kuba wabyumva biriya biba biri mu marishive ariko ngira ngo ubwo radio Salus yizizaga isabo ngira ngo benshi bumvise ibyegeranyo byari byarakozwe n'abariya batambutse icyo gihe ahubwo sinzi ibyo nibyo byagiye bitambukamo cyane byaratambutse rwose ubushize aho ngahe busoro nyamara hari bagenzi banjye bajya baza no kuhakura rwose nkurupe bajya baza mu ye baba we barahaza cyane rwose barahaza ahubwo wenda hari igihe baza mu wenda atari buryo bw'ibirori ku buryo ushobora guhita ubabona ariko bakunda kuhaza okay ubwo ndongera kubisangiza bagenzi banjye rwose ubwo uzaza aho ngaho
aza uzaburi hafi. Mm.